barakekwaho gukora ibikorwa bikoze isoni undi muntu hari abashyitsi bagiye aho bakoreraga hanyuma aba bantu baratangira barabavuga barabaganira abantu bumva nyine bakozwe n'isoni noneho bagize ngo barababaza barabaseka ikindi cyongeyeho nuko muri abo bantu bari bahari babafashe mu hari uwo bafashe mu misatsi gukoraho umuntu atabishaka ntabwo ari byo gukwe n'umuntu cyangwa gukora igikorwa kigaragara ko cyateye umuntu isoni ntabwo ari byo barakekwaho gukora ibikorwa bikoze isoni undi muntu cyangwa se abandi bantu aho hari abashyitsi bagiye aho bakoreraga muri butike mu iduka barimo kugura ibintu hanyuma aba bantu baratangira barabavuga barabaganira abantu bumva nyine bakozwe n'isoni noneho bagize ngo barababaza barabaseka ikindi cyongeyeho nuko muri abo bantu bari bahari babafashe mu hari uwo bafashe mu misatsi gukoraho umuntu atabishaka ntabwo ari byo ariko noneho nk'igihugu cyakira abantu benshi b'abanyamahanga baza hano ngira ngo murabizi ngira ngo dukwiye kumenya ko ibishobora gukora abandi bantu bikaba byabatera byabakoze isoni cyangwa se byumva bibababaje ariko noneho iyo bitagana n'itegeko byo urumva ko biba n'icyaha gukora ku muntu atabiguhereye uburenganzira ukamukoraho gusa ntabwo ari byo gukwe n'umuntu cyangwa gukora igikorwa kigaragara ko cyateye umuntu isoni ntabwo ari byo ibyo twabivuze ngira ngo rero abaturarwanda benshi ntabwo babizi buriya niyo abantu baganira cyangwa bicaye ahantu cyangwa bavuga umuntu umuhiseho ngira ngo bamwe nuko bataba babizi yuko hari n'ibiteganywa n'amategeko cyangwa ukaba wanamukoraho atanabiguhera uburenganzira cyangwa atanabizi ngira ngo abantu benshi bazi ko ibyo bintu bishobora kuba bitabujijwe icyo tugira ngo rero abantu bamenye ni uko mu gihe abashyitsi cyangwa nk'abo ngabo bashyitsi baza nyine bakugana ukwiye kugaragaza umuco ukabakira ibyo ushobora kuvugana nabo ukabivugana nabo ariko ku buryo udakora ibintu bigaragara ko byabakojije isoni nicyo rero tugira ngo tuvuge kubera yuko turabizi hari abantu baturuka hirya no hino mu bihugu bakaza bakajya mu mujyi hirya no hino cyangwa se gushaka ibintu cyangwa se bakanatembera abantu rero bakwiye kubakirana yombi bakirinda gukora ibintu abo bantu ku buryo biri bugaragare ko bakozwe n'isoni birimo n'ibyo byo kubafataho kubaseka kubavuga kubatunga intoki abantu bari aho bakugana ntabwo ari byo ibi bintu byabaye ryari hanyuma nibwo bwa mbere mu rwanda byibuze bumvise byabaye ejo nibwo bwa mbere niyo mpamvu bigiye no kumugaragara kugira ngo abantu babimenye nibwo bwa mbere byabaye ejo biba ku bashyitsi twabisubiyemo kandi n'ibigize igikorwa icyaha bakekwaho twabivuze ubwo ibindi rero twagira ngo n'abandi babyumve yuko bitemewe babyirinde kugira ngo mu by'ukuri abantu baza batugana ntibajye bumve ko batwishisha murakoze
itegeko rya rihari cyangwa ni rishasha rirahari rirahari rirasanzwe buriya abantu benshi bagira ikibazo cyuko nyine igikorwa kibaye iteko rikagaragara baravuga batari kubundi iteko rya rihehe ariko riba ryara bayitegeko mu gihe ryasohokaga kandi rimaze igihe ngira ngo rero ahubwo icyo twa iyo tugomba kugera na abanyamakuru mukadufasha no kureba nayo mateko yose ari mukajya mwigisha abaturage aho muri hose ibiganiro mukora mu nkuru mwandika mukandika ko mwari muzi ko buriya gukora igikorwa cyakoze umuntu isoni ari icyaha ibyo bikorwa ni ibihe birimo kumukoraho atabishaka birimo kuba mwamuseka mukwa mwamuvuga ibintu nk'ibyo bigize icyo cyamukabireba ku buryo nyine bishobora kuba byakwigisha abaturage ibi bintu biri ku munyamahanga gusa cyangwa n'umunyarwanda mugenzi wacu iyo wamukozeho umuntu ari we wese iteko rivuga umuntu ari we wese ntabwo rivuga umunyamahanga ariko icyo tuvuga nuko hari abantu bajijikiwe aya mategeko kurusha abandi hari abantu bajijikiwe amategeko kurusha abandi bazi ibintu bishobora kuba bitemewe kurusha abandi ibyo nibyo tuvuga yuko mu gihe bigaragaye ko abanyarwanda batabizi tugomba kubibakangurira ariko noneho n'ababikekwaho iperereza rigakorwa bakabikurikiranwa icyo cyaha cyabereye hano mu mujyi wa Kigali abanyamahanga ntabwo ari ngombwa n'abashyitsi nicyo twabwiraga ko n'abashyitsi batemberera igihugu ntabwo ari ngombwa kuvuga igihugu baturutsemo cyangwa se uko basa yego batenze nicyo twavugaga yuko hari abantu bajijukiwe amategeko ikibazo cy'ururimi afani ntikibazo kuba ikibazo kuko oya ntabwo ikibazo cy'ururimi ntabwo ari cyo kibazo gihari ntabwo ari cyo kibazo gihari kubera yuko ibyo byose twavuze ntabwo bivugamo ko ururimi ari urwananiranye gukora ku muntu umusatsi w'umuntu ntabwo bishaka kuvuga ikinyarwanda cyangwa icyongereza cyangwa urundi rurimi oya umuntu kukubaza kumutunga intoki ari utunga intoki ntabwo bisaba yuko uvuga ikinyarwanda cyangwa icyongereza ngo bimenye umuntu kuba akubajije noneho mukamusekera icyarimwe mukaseka ntabwo ushaka kuba useka mu kinyarwanda cyangwa mu cyongereza cyangwa mu gifaransa cyangwa mu giswahili oya ntekereza ko twabyumva gutyo n'abanyarwanda bakabyumva gutyo ahubwo bakabyirinda murakoze yes mwongeye mwiriweho mwebwe murimo gukurikirana Big Town TV amakuru yanyu ndakeka ko mumeze neza cyane kandi mukaba murimo gukurikirana Big Town TV 5/5 uyu munsi twongeye twaje hano I Nyarugenge kuri headquarters za polisi hano Rwezamenyo icyo tuzanye hano uyu munsi ni story cyangwa ni inkuru y'abano bamama batatu bakoze ni ibyaha bakoze ni ibi byaha mu by'ukuri mu Rwanda biraza kuzana confusion mu bantu benshi kuko benshi ntabwo barabasha kubisobanukirwa hari ibyaha byinshi dusanzwe dukora buri munsi ariko iyo utamenye ko ari ibyaha cyangwa ari amakosa ahanirwa kenshi na kenshi dukunze kubisubiramo ariko afandi yavuze ngo tugomba kumenya ibi byaha tukamenya no kwirinda ibi byaha kugira ngo ejo n'ejo bundi tutaza kwisanga mu makosa ya yandi yo gufungwa cyangwa n'ibindi bitandukanye icyatumye tuza hano kuri polisi ya Rwezamenyo ni ugukurikirana icyaha cy'abano bamama batatu icyaha baregwaho ni ugutunga intoki kuvuga umuntu utari kumva ururimi rwawe urumva ibi bintu mu Rwanda ntabwo ari ibintu bisanzwe cyangwa gukora ku muntu utabifitiyeho uburenganzira kumukora ku misatsi cyangwa kumukora mu ntoki cyangwa aho ariho hose gukora ku muntu iki ni icyaha n'ubwa mbere mu Rwanda twumvise kesi nk'iyi ariko bihanirwa n'amategeko tugomba kwirinda buri munsi buri gihe na buri kanya hano mfite urupapuro rw'amategeko rero kuvuga ngo icyaha bashobora gukekwaho ni gukora igikorwa gikoze isoni undi muntu indecent assault cya kabiri bakakubwira ngo ibikorwa bakekwaho kuba barakoreye victim ni ukumushungera kumukoraho ku musatsi kumuseka bose hamwe baramusetse byatumye victim abona ko yabaye igishungero bikanamukoza isoni mu bantu bari aho hantu ibi ni ibyaha biteme urabona ibyo bakoze ibyo bari kuregwa
Ingingo ya gatatu turakubwira ngo icyo cyaha gihanirwa n'ingingo ya 135 y'itegeko nimero 368 2018 ryo kwa 30 mu kwezi kwa 8 2018 riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Ingingo ya kane kutubwira ngo iyo ugikekwaho gihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'umwaka umwe ariko kitarenze imyaka ibiri n'ihazabu itari munsi y'amafaranga y'u Rwanda ibihumbi 100 kugeza ku bihumbi 300. Urumva ko iki cyaha ni cya gikomeye cyane gishobora gutuma umuntu ajya muri prizo mu gihe kirekire cyane. Ingingo ya gatanu bivuga ngo ariko iyo cyakorewe mu ruhame uwakoze icyaha ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka ibiri ariko kitarenze imyaka itatu n'ihazabu itari munsi y'amafaranga ibihumbi 500 ariko atarenze miliyoni imwe. Urumva ko iki cyaha ni icyaha gikomeye cyane. Ingingo ya gatatu tubwiye ngo ibyo bihano bishobora kandi no kwikuba kabiri. Urugero nk'iyo uwagikoze yagifashijwemo n'abandi umwe cyangwa benshi cyangwa uwagikoze yakoresheje agahato cyangwa ibikangisho n'ibindi, iki cyaha bashobora kugikora times 2 maze ugasanga hazabu yayo yabaye ndende cyane. Aba bamama batatu ngira ngo mwabyumvishe mu Rwanda ubungubu ndabizi comments zaza kuba nyinshi cyane ku byaha nk'ibi ngibi. N'ubwa mbere twumvishe abantu bari guhanwa kubera gukora ku musatsi cyangwa gukora ku muntu utabifitiye uburenganzira, gutunga intoki umuntu utabifitiye uburenganzira cyangwa kuvuga ku muntu ukajya ku ruhande ariyo uvuga umuntu akabifata nk'aho urimo kumusebya, iki cyaha kirahanwa n'amategeko y'u Rwanda. Twe twabimenyereye hanze tukabyumva hanze iyo vugisha umuntu nabi, iyo wavuze umuntu nabi, iyo watunze intoki umuntu atabyemeye ashyira kukurega ugahanwa. No mu Rwanda n'ubwa mbere twumvishe kesi nk'ingi ariko nuko nguko bimeze. Byinshi ya Fande yabisubiyemo ngira ngo mwabyumvishe namwe murimo kurikirana Big Town TV. I go by the name Back T, nkaba ndi hano kuri Police Headquarters Nyamirambo Rweza Amenyo kugira ngo turiportinge cyangwa mbashe kuriportinge inkuru nk'ingi icyaha kigiye guhanwa guhanirwa bano bamama batatu bwa mbere mu Rwanda kugira ngo mwabibonye. Iyi ni Big Town TV, icyo mugomba gukora ni ugukanda subscribe mukaguma aha ngaho maze tugakomeza kubahereza amakuru menshi atandukanye buri munsi buri gihe buri kanya. Until next time, ciao ciao.